ngaha turaje Nyagasani, turakwitabye karamanga kuri buri munsi kuko duhamagaye kugira ngo tugirire neza. Ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu, amen. Amahoro bana b'Imana, nimuhumure, Imana iradukunda, iduhamagariye urukundo natwe kuri wa gatandatu w'icyumweru cya mbere cy'igisibo, tariki 4 Werurwe 2023. Isomo ryamenye mu gitabo kivugura amategeko, umutwe wa 26 umurongo wa 16 kugeza ku 19. Musabwira abayisiraheli ati, uyu munsi uhoraho Imana yawe akubwirije gukurikiza ayo mategeko n'iyo migenzo. Ujye ubyitaho, ubikurikize n'umutima wawe wose n'amagara yawe yose. Uyu munsi dore watumye uhoraho avuga yeruye ko azakubera Imana, ariko nawe ugakurikiza inzira ze, wita ku mategeko ye n'amabwiriza ye n'imigenzo ye, mbese ukajya wumvira ijwi rye. Uyu munsi kandi uhoraho nawe yatumye uvuga weruye ko uzamubera umuryango w'ubukonde yihariye, nk'uko yari gusezeranyije, kandi kuzakomeza amategeko ye yose. Agusumbisha andi mahanga yaremye yose, uyarusha icyubahiro n'ubwamamare n'ishema. Bityo ubere uhoraho Imana yawe umuryango mutagatifu nk'uko yabigusezeranyije. Iryo ni ijambo ry'Imana. Zaburi 119. Uhoraho, hahirwa umuntu ukurikiza amategeko yawe. Hahirwa abadakemwa mu mibereho yabo bagakurikiza amategeko y'Uhoraho. Hahirwa bumvira ibyemezo bye bakamushakashaka babikuye ku mutima. Ni wowe witangarije amabwiriza ugira ngo bayakurikize ubutayahuga. Icyampa inzira zanjye zihame kugira ngo nkurikize ugushaka kwawe. Nzagushimagiza n'umutima uboneye, maze kumenya amateka atunganye uciye. Ugushaka kwawe nzagukurikiza, ntuzantererane bibaho. Uhoraho, hahirwa umuntu ukurikiza amategeko yawe. Nyagasani Yesu nabane namwe. Amagambo mu Ivanjili ntagatifu uko yanditswe na Matayo, umutwe wa 5 umurongo wa 43 kugeza ku 48. Muri icyo gihe abigishwa bari bateraniye iruhande rwa Yesu ku musozi, maze arababwira ati, mwumvise ko byavuzwe ngo uzakunde mugenzi wawe, wanjye umwanzi wawe. Ngewe ndabibabwira ngo nimukunde ababanga, musabire ababatoteza, bityo muzaba abana basuri mu ijuru, we uvusha izuba rye ku babi no kubeza, kandi akavubira imvura abatunganye n'abadatunganye. Nimwikundira gusa se abakunda, muzahemberwa iki? Ese abasoresha bo siko babigenza? Maze se nimuramutsa gusa abo muva indi imwe, muzamurushije icy'abandi? Ese abatazi Imana bo siko babigenza? Mwebweho rero muzabe intungane kuko so mu ijuru ari intungane. Iyo ni Ivanjili ntagatifu. Mwebweho rero muzabe intungane nk'uko so mu ijuru ari intungane. Amen, amen, amen. Bakristo bavandimwe, Yezu Kristo akuzwe. Umuhanga yaravuze ati, umuntu nakubwira ko agukunda, hanyuma ukamubaza impamvu agukunda akabasha kuyibona, ako kantu bakristo bavandimwe ukitondere. Uzahite ufumyamo wigurukire, nta rukundo ruri aho ngaho. Kuko urukundo ngo rugira impamvu, ngo burya ntiruba rufashe, nta rukundo ruba ruri aho ngaho. Kuko igihe n'igihe cya kindi yagukundiraga, za mpamvu yarashyizeho agukunda ziramutse zirangiye, ubwo nyine yahita kwanga. Niba koko agukunda kubera impamvu runaka, kubera impamvu iyi n'iyi, ubwo iyo mpamvu nirangira azahita kwanga. No kwitonda, umuntu ntagukunda ngo akabona impamvu agukunda, ngo nta rukundo ruri mwaho. Niba ubyemera simbizi, niba warabibonye simbizi, ntabwo nguseye kujya kubigenzura, ariko umenye ngo urukundo nta mpamvu rugira, urukundo nta mupaka rugira. Nta kondisiyo ugomba gushyiraho umuntu ngo nkunda, ngo ngiye kumukunda kubera iki ngiki, ngiye kumukunda kubera iki. Aha, turazirikana urukundo ruhebuje rw'Imana ko yo idukunda nta mpamvu ifite, ko idukunda atari uko turi beza, ahubwo tuba beza kubera ko Imana idukunda. Kubw'iyo mpamvu rero tujye kuvuga ko iryo tegeko rikuru ry'ubwami bw'Imana ryitwa urukundo rw'Imana ndetse n'urwa mugenzi wacu, wowe igisibo gitamye kubigarukaho, ariko urukundo rujya mu bikorwa, urukundo rutagira umupaka. Ngiye intego yacu tujye gukurikiza urukundo rutagira umupaka. L'amour sans condition, urukundo rudafite condition, urukundo rudafite impamvu, arwo bita mu gifaransa amour inconditionnel. ou bien amour désintéressé, ni urukundo rutagamije izindi nyungu, ni urukundo rutari muri systeme mpanguhe, ni urukundo ukunda umuntu
atari nk'ikintu ahubwo nk'umuntu. Bakristo bavandimwe, buri wese aze kuva aha ngaha arebe niba urukundo akunda mugenzi we atari ibintu uwo muntu aba yamuhaye bigatuma umukunda, niba ko kumukunda kubera ko ari umuntu waba uri intwari. Ariko buri wese aze kureba niba ko urukundo rwe rudashingiye ku bintu, rutari muri systeme mpanguhe, nutampa iki nanjye singuha iki ngiki, nutankorera iki ngiki nanjye sinza kugusura, sinza kugukorera iki ngiki. Urukundo rw'ibintu, abenshi dukunda urukundo rw'ibintu aho gukunda urukundo rw'abantu. Nanjye nze kwisuzuma uyu munsi hamwe n'amasomo kiza ibyo yacu duteguriye, nze kureba koko niba atari ibintu bijya bintwara materialiste kandi usome, wasanga ko twikundira ibintu aho gukunda abantu, aho nta rukundo rurimo. Urukundo rutagira umupaka, urukundo rudategereje inyungu, urwo nirwo bita urukundo rw'Imana. Imana uyu munsi idufitiye nanjye kuvuga amakuru ashyushye ko idukunda twese, nta mipaka ishyizeho, nta muntu n'umwe Imana yanga, twese iradukunda. Kugeza n'ubwo uyu munsi itugiriye ubuntu, itwandikiye ibaruwa y'urukundo mu isomo rya mbere, yongera kutwibutsa ko idukunda. Imana iradukunda, Imana iradukunda, izatubera Imana, ikomeze tubera Imana, idukunde kandi izakomeza kudukunda kugeza hehe? Nta mupaka. Ikindi kandi Imana idusezeranyije uyu munsi ni uko itashobora kuduhemukira. Nubwo umuntu we yahemuka, ariko Imana ntishobora guhemuka. Rero natwe Imana ikadusaba ko twakurikiza inzira zayo, natwe tugakundana, tugakunda bagenzi bacu, kubera ko Imana ikunda umuntu. Rero umuntu nawe ntabwo ari ibintu agomba gukunda, ahubwo nawe agomba gukunda umuntu. Ikindi kandi koko Imana ikadusaba natwe gukomeza kuba indahemuka, tugakomeza kwibera umuryango mutagatifu. Nzababera Imana, namwe mumbere umuryango. Ngiryo isezerano tugomba kugirana n'Imana, isezerano ry'urukundo, kudahemukira Imana. Nibyo koko iyo bahije itegeko ry'Imana, itegeko ry'urukundo, urahirwa. Navuga isezerano ukunda Imana no gukunda bagenzi bacu. Nibyo muri ibyo Zaburi tugaragariza umuntu umerewe neza ni umuntu ukurikiza amategeko y'Imana. Hahirwa umuntu ukurikiza amategeko yawe. Uhoraho, hahirwa umuntu ukurikiza amategeko yawe. Amen, amen. Na Yesu Kristo nawe mu Ivanjiri y'uyu munsi aratwibutsa ko urwo rukundo, umuntu udafite urukundo burya ntabwo aba ariho. Kandi ntabwo ari urukundo rubonetse urwo ari rwose, ni urukundo rutagira umupaka. Urukundo gukunda abanzi bacu, gukunda nta mupaka, nta mipaka dushyizemo. Muzabe intungane nk'uko so mu ijuru ari intungane. Amen, amen. Uyu murongo wa Bibiliya Matayo 5:48 ntawe utarawufashe mu mutwe, hasiga gusa ko tuwushyira no mu mutima mu buzima bwa buri munsi. Kuba intungane nk'uko Imana ari intungane, apana kugendera ku bantu. Hari itegeko mwarimu umwe yigeze aho umunyeshuri mu ishuri rye, nuko aramubwira ati, umva itegeko rya mbere mu ishuri, urifate mu mutwe ndetse no mu mutima, uribikemo. Ati, ntukajya wigana mwarimu hato mutazigana nawe, ahubwo ujye umunyuraho, bishatse kuvuga umurenge, ukomeze umurushe kugera kuri mwarimu mukuru ari we Yesu Kristo. Amen, amen, amen. Mwarimu yashaka kumubwira ngo ntakajya mureberaho, ahubwo agomba kumurenga. Nuko bakristo bavandimwe natwe akenshi dukunze kwigana abarimu bacu ba hano ku isi, babandi Yesu yaturangiye mu Ivanjiri, abasoresha bya bindi bo bikorera, abapagana, abanyabyaha, akabariho twigana n'abarimu ba hano ku isi. Nidukomeza kubigana, bizarangira koko turi kwigana nabo, tukigana nabo mu ishuri. Bizarangira koko tutongeye kurebera kuri Yesu Kristo. Ikiruta rero ni ugukundana nk'uko Imana ikunda, kugendera ku Mana, kutigana mwarimu kugira ngo ejo ntazigana nawe. Rero mukristo muvandimwe, nawe ntukagwe mu gishuko cyo gukomeza urebera ku bantu bari hano ku isi. Ujye ubareba ubigireho aho kubigana, kuko urukundo rw'abantu turi hano ku isi ruracagase, rufite intangiriro ndetse n'iherezo. Twebwe kenshi hari ubwo dukunda dukurikije ibintu aho gukunda dukurikije ubumuntu, bikaza kurangira koko turi kugenda tunusura ku rukundo rw'Imana, kandi twagombye guhanga amaso Imana. Muzabe intungane kuko so mu ijuru ari intungane. Ni ngombwa rero kugendera ku Mana aho kugendera ku bantu. Ntukigana abantu ba hano ku isi, kuko nubigana bizarangira koko muri kwigana mu ishuri rimwe, ukiga mu ishuri ry'ikabare, ukaba kwiga mu ishuri ry'indaya, ukaba kwiga mu ishuri ry'abajura. Kandi koko wowe uri umukristo, ntukigane na mwarimu ejo utazamwigana, ahubwo ujye wiga umusiga ugana hehe? Ugana kwa Yesu, kuko Yesu Kristo ni ufite urukundo rushyitse, urukundo rutagira umupaka. Wowe nanjye tugomba kwigana kandi tukarwigeraho buri munsi. Nuko rero mukristo muvandimwe, niho ikigana bamwe arimo hano ku isi,
bizarangira koko ufite abanzi benshi. Kandi Yesu Kristo umunsi ari gutubwira gukunda ndetse n'abanzi bacu, gukunda ku rugero rwa Yesu Kristo atari kurw'abantu. Urukundo rutari rwo gushaka inyungu, ahubwo urukundo rwo gushaka Imana. Gukunda mugenzi wanjye atari ibintu mucunzeho, ahubwo mucunzeho ubuntu bw'Imana, kugira ngo nkorere imigisha y'Imana. Mukristo muvandimwe, wumvise ko tutagomba kwigana abantu. Twebwe abantu akenshi twikundira ibintu aho gukunda abantu. Iri shuri ry'urukundo ni ngombwa ko buri mukristo wese aritambukamo, kuko uramutse ukunda koko urukundo rwambanguye, urukundo rw'ibintu, byazarangira koko buryo udakunda ahubwo wangana. Muri aka kanya gato tujya kunyarukira mu ishuri ry'urukundo, maze dukoreye imyitozo. Uraza gusanga koko akenshi turi abanyeshuri babandi bigana mwarimu babarimo ba hano ku isi, aho gusiga mwarimu ndetse no kumurengaho, ari nabyo Yesu Kristo adusaba. Tujya kunyarukira gato mu ishuri ryo kwigana, bikaza kurangira aho turi kwigana. Ngo umunsi umwe hirya kure cyane muri Afurika, ngo umusore ngo wari warize amashuri abanza gusa, ngo yiyemeye kuri bagenzi be bagendanaga muri gurupe, ati njyewe urugo rwanjye nzazana umukobwa wize warangije kaminuza afite lisansi cyangwa maîtrise, niwe nzazana mu rugo rwanjye, niwe tuzabana. Abo basore baramupinga, ati ntabwo wabyigezaho, wowe wize primaire gusa, amashuri abanza gusa, koko wazana umuntu wize kaminuza bigakunda? Ntabwo byakunda. Nuko rero mubanza baragiye impaka barapinga. Bigeze aho koko wa musore ajya gutereta. Ageze aho umukobwa koko amushyiraho, birumvikana, amushyiraho aramwemeza. Sibwo se iwabo umusore nabo koko bemeje koko uwo musore agomba gusaba umukobwa wabo. Nuko rero wa musore yicarana na sebukwe, maze rero sebukwe aramubwira ati umva rero, niba ushaka gutwara umukobwa wanjye ngo mubane, ikintu ni kimwe ugomba kuzuza. Ngiye kubara, ngiye gufata calculatrice mbare amafaranga yose namutanzeho kuva natangiye kumuhirira amashuri muri primaire, amashuri yisumbuye ndetse na kaminuza. Nuko rero amafaranga niyo ugomba kunzanira ngikiguzi ubundi utwara umukobwa wanjye. Nuko rero wa musore bya bindi byuko nyine ngo umusore utiyemeye ngo ntakuri inkumi wabo, wa musore yemera ko bagiye kumubarira. Nuko rero sebukwe arabararabara, aza gusanga ari amadolari 10,000 uwo mukobwa agomba kumuha, nk'aya yakoresheje arihira uwo mukobwa. Maze aramubwira ati umva rero ni amadolari 10,000, ariko kubera ko uyu mukobwa yitwaye neza urongeraho amadolari 2,000, ubundi yose ari 12,000. Wagira ngo ni imiryango 12 ya Isiraheli. Nuko rero umusore mvikane wa mukobwa ko agomba kuzana amadolari 12,000 kugira ngo atware uwo mukobwa ubundi babane bamumwegurire. Nuko rero wa musore aragenda yikoza hirya yikoza no hino, urumva ari gupinga na bagenzi be nyine ko agomba kuzazana umukobwa warangije kaminuza ubundi akaba ari we babana. Nuko rero umuhigo muruva ko agiye kuwesa mu minsi iri imbere, agurisha agasambu yari afite mu rugo iwabo kose, aragurisha ko bari baramuhayeho 8 arakagurisha. Amaze gukagurisha afata n'inguzanyo muri banke y'amadolari 12,000, arayikorera mu mufuka, amadolari ashyushye. Nuko ageze wa umukobwa nawe barayakira. Nuko rero wa umukobwa amaze kuyakira, ngo muri ako gace ngo itegeko ryavugaga ko inkwano yose wa umukobwa bakiriye, umukobwa afatamo 1/3, ubundi akaguramo ibitahanwa azatahana, akongera akabishyira umusore. Ubwo ntiyamuzi imibare umukobwa yari gukura mwangahe hangaha kugira ngo koko bijye ku murongo, kwirati neza, babipime neza. Birumvikana yari amadolari 4,000. Nuko rero ngo muri iryo joro wa musore amaze gutanga rwa ruboho, nuko rero ngo muri iryo joro ngo bajura barazi wabo wa mukobwa, ya madolari baraketa yose barayiba, nta nakamwe babasigiye, yose barayatwara. Wa mukobwa ntarakuramo ayibitahanwa, nta na kimwe barakoramo, ya madolari barayibye yose. Ngaho natekereza uburyo bagiye gukora umubare kugira ngo umukobwa azatahe muri rwa rugo atahana ibitahanwa byose, kandi koko n'ubukwe bugende neza bwose. Sibwo rero umunsi w'ukwe uri hafi kugera, wa mukobwa atarabona ibitahanwa. Nuko rero wumvikana n'ababyeyi ko wa mukobwa ajya gushaka 1/2 ku ruhande rwe nk'umuntu wari warize koko. Nuko n'ababyeyi nabo bazamushakira ikindi 1/2 maze abone ibitahanwa, maze abone ajya ku mugabo. Igihe rero cyaje kugera, iwabo wa mukobwa bagurisha utundi tuntu bari bafite ku mpande kugira ngo babone ibitahanwa. Wa mukobwa nawe nyura ku ruhande ngo ajye gushaka ibitahanwa, aho ashakiye mu bagabo, aho ashakiye mu basinzi, aho ashakiye mu nzu z'indaya, hose arahazenguruka, maze ashaka ibitahanwa. Arabishaka kandi arabibona. Umunsi w'ukuragera koko
wa mukobwa baramushyingira, niba bya bitahanwa byiwe byose aho agiye kukumva hose arataha, atahana ibitahanwa mu rugo rwa musore. Sibwo se wa musore koko yesheje umuhigo, birumvikana bagenzi be yari yariyemeyeho, ntibikira ukwirata koko amugejeje mu rugo. Babyeyi, ngaho namwe mwibaze ukuntu umukobwa ageze muri uru rugo, uko byagenze kose, izi nzira zose yanyuzemo, muri iri shuri yanyuzemo kugira ngo agere muri uru rugo. Niba mukurikiye impande zose, ari uruhande rwo kuri uyu musore, muzirikane amadeni yafashe kugira ngo koko ajye gusaba wa mukobwa, ajye gutanga inkwano. Muzirikane ibyo yagurishije, muzirikane umwenda arimo, uko yagurishije amafaranga kugira ngo ajye gusaba. Muzirikane none wabo w'umukobwa, uburyo bagurishije utwo bari bafite, uburyo bari mu myenda kugira ngo bashyingire umukobwa wabo, hato bataza kubanyuza mu ijisho. Uzirikane amadeni yose umukobwa nawe afite. Tujya no ku ruhande rw'uwo mukobwa usize amadeni wabo, utashye mu madeni, uvuye mu madeni kandi atashye mu madeni, yanafashe n'amadeni. Ngaya amadeni y'ubukwe, ari amadeni, asize amadeni, atashye mu madeni. Uyu mwenda bazawishyura ryari? Bazishyura ryari umwenda wa banki ko ajyanye n'uyu musore, umusore wiyemera gusa ariko ntacyo afite, ariho mu madeni gusa. Uyu mukobwa aje kwishyura ya madeni n'ubundi, wagiye se ngo aje kwishyura gusa, nawe hari indi myenda azanye, yaba yari urukundo byibuze. Ibitahanwa byishe azanye, imitungo yimukanwa n'itimukanwa, ibisimba saruje mu kigunda mu gihuru, byose abizaniye wa musore. Wa musore amadeni ni nkaho agiye kuyungikanya ku yandi, ni nkaho agiye kuyashyira ku yandi, ideni rijya irindi riri. Ngo kuko wa musore koko azanye umurisansiye, uwize kaminuza, yaminuje mu biki ariko, yaminuje mu ngeso mbi, yaminuje mu bintu amuzaniye bikomeye cyane, yaminuje mu imitungo amuzaniye, ibintu n'akantu amuzaniye. Ngo uko kuminuza mu madeni bikaza kurangira koko urugo rutangiye mu mwaku, urugo rutangiye muri negatifu, urugo rutangiye nabi. Mbega ingo ziraha ababyeyi, ingo zitangira mu madeni zikaza kurangira mu madeni. Bakristo bavandimwe, Yezu Kristo akuzwe. Nguko uko abantu abenshi twikundira ibintu aho gukunda abantu. Dukunze gusa icyubahiro, ngo nzashake gusa ufite diplome runaka, diplome z'ikirenga, ariko nta rukundo ruraha. Nakunze ibintu aho gukunda umuntu, nakunze amafaranga, nakunze amashuri, nakunze za diplome aho gukunda umuntu. Ndashaka kwiyemera kuba bavandimwe aho gukunda umuntu. Babyeyi, twese hari utarakora ubukwe, ariko yaba twese twatekerezaga ku kantu, ndavuga abantu dutuye isi twese, ko abantu benshi twaguye muri amakosa kandi turacyari no kuyagwamo, ariko se twakora iki muri iki gihe kugira ngo tuyavemo? Habuze koko umuntu n'umwe ku isi, reka tuvuge ku isi cyangwa mu mico yacu, ugaragaza uburyo gusaba no gukwa umukobwa cyangwa umugore bitakagombye gushingira ku bintu. Aha muze gucunga akantu kandi muze kubatekerezaho, uzasanga abagore je m'excuse du terme ko tubafata nk'ibikoresho, ibintu, aho kubafata nk'abantu. Kumugura nguko kwa sebukwe bagatangira bakabarura, bagakoresha calculatrice ngo barure ibintu bya bamutanzeho. Niko mu Kristo umuvandimwe, aho wabera wari wabona ibintu wagura umuntu, wari wabona amafaranga wagura umuntu. None se guki twebwe tubarura, tukabarura, ngaho tugiye kugurisha ihene, ngaho tugiye kugurisha imbwa yacu, ngaho tugiye kugurisha intama yacu, ngo mpaka mbarira. Ukazasanga ibintu byambaye mpangushye, ndaguha iki ngiki ariko mpaye iki ngiki, ndaguha umugore, ndaguha umukobwa, ariko nanjye mpaye amafaranga runaka. Ayo mafaranga abakristo bavandimwe azakora ibara muri no minsi. Uzasanga abantu benshi ibintu ntabwo tujye tubitekerezaho, ko twubakiye ku mafaranga, twubakiye ku bintu, twubakiye ku mpano twatanze, twubakiye kuri za kado, za dote, ibyo twakoye. Akabya bindi ngo umusore wakoye neza ngo akora aho ashaka. Bakristo bavandimwe, mbega imigani iraha, mbega imvugo ziraha, bikazarangira koko hari abakoye nabi, hari abakoye neza. Yewe nguko ubuzima bw'urugo butangirira mu bintu, bukazarangira mu bintu, bikazarangira bisenyutse. Urukundo rushingiye ku bintu rurangira nyine rusenyutse, kuko nyine ntaho rushingiye. Ibintu iyo birangiye koko narwo rurarangira, bikazarangira koko rwa rugo rusenyutse. Wagiye se ngo rwa rugo rwa musore ntibamaranye gusa nk'umwaka umwe bishyura amadeni, yanga kurangira, bikazarangira koko bashwanye, umwe ntazi iyo mugenzi waba. Urugo rwarasenyutse, buri wese yibera mu gihuru. Kubera iki? Ya madeni
ntibishoboka ko bayishyura, ni menshi cyane. Amadeni yo kwiyemera gusa, amadeni ashingiye ku bintu, imyenda itari y'urukundo ahubwo imyenda y'urwango. Nguko abakristo bavandimwe, nujya gukunda umuntu nuko ugatangira ugashyiraho za kondisiyo. Uzampa ibintu runaka, uzaba warampaye ibi ngibi, tuzabana ari uko mpaye ibi ngibi, tuzabana liste yose ukayishyiraho ngaho. Ujye ubanza uzirikane ngo ntago turi abamarayika twega abantu, turi abantu b'abanyabyaha, b'abanyantege nke. Ikindi kandi ugomba kuzirikana ko utabona ibintu ugura umuntu. Ngiki cy'Imana ishaka ko uyu munsi twageraho, ko nta mafaranga wabona ugura umuntu. Nubwo wakira bwahe, nubwo wakwiyemera bwahe, ntago ushobora kubona amafaranga agura umuntu. Ariko abakristo bavandimwe, tuze gutekereza nk'ababyeyi, wishyire mu mwanya w'ababyeyi ugiye kubakira abana bawe urugo, ariko urugo rukaba rushingiye ku bintu calculatrice, amafaranga mwabaruye, nutampa ibi nanjye sinzaguha ibi ngibi. Ahubwo se koko niba uri umubyeyi, tuze gutekereza ku ngo dushinga. Niba tutazishingira ku madeni, abantu bashingiye urugo, warangiza bagiye gutangira bishyura. Nanjye kuvuga urugo bakazarinda bapfa bakiri kwishyura amadeni. Kubera iki? Systeme mpanguye. Urampa iki nanjye nguhereza iki ngiki. Ingo zacu zishingiye ku bintu aho gushingira ku buntu. Ngo urwa rwango mwatangira muri kwangana, za gatanya zaza ngo ngukina ngo iki. Kandi byahereye he? Byahereye ku munsi wo gusaba no gukwa. Bikaza kurangira ari ibintu gusa byatambukaga ngaho, nawe nta rukundo ruraho ngaho. Aha, ngewe rya shuri ry'urukundo mwarimu ari kuburira umunyeshuri, ntukigane mwarimu. Bene abo barimo bameze gutyo, bakoresha za calculatrice gusa. Kuba ari ibintu, mpereza ibintu nanjye guhereza iki kintu. Ndaho wabona ugura urukundo. Mukristo muvandimwe, kandi ujye gusoreza ukiteho cyane kandi ugakomeze. Ngo ushobora kubona amafaranga menshi wagura igitanda, nari ngiye kuvuga igitanda cyo gutahana, ariko ntiwabona amafaranga ugura ibitotsi. Ushobora kubona amafaranga ugura ibintu, ukabona amafaranga menshi cyane, uzagura ibintu n'akantu byo bitahanwa, ariko ntushobora kubona amafaranga ugura urukundo. Urukundo ntago rugurwa. Urukundo c'est gratuit, kwaruhawe n'Imana, hasigaye ko urukoresha neza. Bityo koko ugakunda nawe nta mupaka, nta bintu. Umunsi wageze ku rwego rwo gukunda umuntu ntacyo aguhaye, burya urwo ni rwo rukundo nyakuri Nyagasana dusaba. Gukunda umuntu ntacyo ampaye, nta kindi mwitezeho, ahubwo kumukunda nk'uko Imana idukunda. Kurebera ku Mana, kujya mu ishuri ry'Imana, gukunda turebeye ku Mana. Naho ubundi ibyacu bizasenyuka vuba na bwangu, kuko ntaho bifatiye nyine, bifatiye ku bintu. Ibintu, urukundo rufatiye ku bintu ntago ruzaramba. Naho urukundo rufatiye ku bantu, ubumuntu, ruramba nyine kuko rufatiye ku buntu, ubuntu bw'Imana. Reka dusigarane umukoro muri iri shuri, kuko umunyeshuri nutahana umukoro. Uze gutahana umukoro, umusore nawe umukobwa, muri kwitegura gushinga urugo. Muze namwe kureba niba koko mutazatangira mu madeni, mukazasoreza no mu madeni. Babyeyi namwe muri gushingira abana urugo, muze gushishoza murebe koko niba mugiye kubakira abana cyangwa niba mugiye kubasenyera. Muzabasenyera kubera ibintu, ariko muzabubakira kubera iki? Kubera ubuntu bw'Imana. Mwese Imana ibahe umugisha. Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Amen. Padiri Masumbuko Ladislas wa Diyosezi ya Cyangugu.